Nshuti bakunzi ba Dabok TV ni shuri ryo gusenga TV ndabasuhuje turi kuwa twageze deja kuwa gatatu ku itariki 24 z'ukwa karindwi 2024 turi saa sita z'ijoro n'iminota 38 nje mu kiganiro kitaza gutinda ni kiganiro Imana yashyize ku mutima hari hashize igihe kirekire mbitekerezaho ndi kwibaza uburyo nshobora kubivuga bikanyobera ariko uyu munsi ngiye guhishura ibintu bikomeye mutabashe gusobanukirwa muri ino minsi y'imperuka dufite intambara zikomeye z'uburyo butari bumwe dufite amayoborano akomeye ya Satani turi kugenderamo turi kubona bamwe ntago basha gusobanukirwa ibintu biri kuba ariko uyu munsi turi buze kuvuga ku bintu bikomeye biri kugenda biboneka ariko abantu ntibashe kubisobanukirwa ngiye rero kwinjira mu kiganiro hari indirimbo nkunda cyane ivuga ngo nzanye nshima rurema wisi ngiye kuririmba inyivye mu gihe cyo gusenga ndiririmba ibice bibiri gusa na refrain hanyuma kwinjira mu mwanya wo gusenga ikiganiro cy'uno munsi kiravuga ku mayoberane ya Satani ari gukora cyane muri ibi bihe by'imperuka abantu bakaba batari kuyasobanukirwa bakaba ari kubikurikira buhumyi reka turirimbe iyo ndirimbo hanyuma ninjire mu kiganiro maze gusenga nzajya nshima rurema w'iyisi muririmbire ngifite uburyo mutabaze aho rukomeye ni isezerano yadusigiye nzajya nshima rurema w'iyisi muririmbire ngifite uburyo mutabaze aho rukomeye ni isezerano yadusigiye ntimukiringira abategeka cyangwa umwana w'umuntu udakizwa kuko iyo umwuka w'umushizemo imigambi ye yose irashira namaramaje kugukorera ikitwurumamo ukindinde ninanyerera ufata ukuboko nanjye nzakuba hakaramata namaramaje kugukorera ikitwurumamo ukindinde ninanyerera ufata ukuboko nanjye nzakuba hakaramata ntimukiringira abategeka cyangwa umwana w'umuntu udakizwa kuko iyo umwuka w'umushizemo imigambi ye yose irashira hari umwe wanditse mu migani aravuga ngo isazi nzima iruta intumbi y'intare uyu murimbyi nawe yaravuze ngo ntimukiringira abategeka cyangwa umwana w'umuntu udakizwa kuko iyo umwuka w'umushizemo imigambi ye yose irashira abantu benshi basigaye biringira abategeka abakomeye bo mu isi bakabiringira ariko jyewe namaramaje gukorera uwiteka kandi namaramaje gukorera uwiteka nubwo mwanyita umusazi nubwo abantu banyita umusazi ariko jyewe n'inzu yanjye tuzakorera uwiteka jyewe namaramaje gukorera uwiteka reka twinjire mu mwanya wo gusenga mana ndagushimye ndaguhimbaje ndagushimye kuri urukundo ngushimiye kuko wampamagaye ukanshyira muri uno murimo nkunda kukubwira ko ari umurimo w'icyubahiro ntari nkwiriye n'ubusura bwanjye no kuba ntamenyekana no kuba ndi umunyaminwa yanduye no kuba ndi umunyabyaha no kuba ntacyo mfite cyo kuzana imbere yawe ngo nkirate ahubwo ari ubuntu wangiriye nacecetse rero kugira ngo uganize ubwoko bwawe tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen hashize igihe kirekire mbona ibintu bitangaje ariko mbere y'uko mbyinjiramo
Reka mbanze mbasomere ijambo ry'Imana. Ndasoma ijambo ry'Imana. Ndacyari umunebwe wo kujya gushaka ibitabo byanjye Bibiliya, wenda si nuko kubera gukora buri munsi nkataha ntinze, birasaba kuzafata weekend imwe nkashaka ibitabo byanjye, cyane cyane iby'ingenzi birimo biriya n'igitabo cy'indirimbo n'ibindi bitabo bikeya. Reka mbasomere rero ijambo ryo mu Batesalonike ba mbere, ibice Abatesalonike ba mbere ibice ba kabiri ibice bibiri murongo wa ndasoma murongo wa cyenda ndasoma murongo wa cyenda ndahera ku murongo wa karindwi. Haranditse ngo kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho. Nibwo wa mugome azahishurwa, uwo mwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka ko kuza kwe. Murongo wa cyenda, arava mu kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa. Reka njye kuhashaka neza kare nk'agahuze screenshot nafashe, ariko ni umurongo ushaka ko tugenderaho. Batesalonike ba kabiri ibice Batesalonike ba kabiri ibice bibiri murongo wa karindwi kugeza kwa cyenda, tuhasome neza. Batesalonike ba kabiri ibice bibiri umurongo wa karindwi kugeza kwa cyenda, tuhasome neza mwumve ibintu ibihe dusohoyemo. Mbabare ni kugenda buhoro buhoro, ariko Imana iri buze kubigenza neza. Ku murongo wa karindwi kugeza kwa cyenda, kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho. Nibwo wa mugome azahishurwa, uwo mwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kuza kwe. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa ko kubarimbuka uko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Niyo cyo gituma Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma. Niyo gituma Imana izabohereza, Imana yo mu ijuru izemera ko Satani aza gushuka. Imana yo mu ijuru izabohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma. Turasoma muri Petero wa kabiri igice cya mbere umurongo wa 19. Aravuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rusha gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimuri kacuza umwijima rigakesha ijoro rikageza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Imana ishimwe cyane. Aba Petero wa kabiri murongo wa mbere kugeza kwa 19. Tugeze mu bihe bikomeye cyane, ibihe bikomeye cyane. Mu minsi yashize nabahaye urugero rwa mwene data uherutse kumbwira ati nimba ukeneye umuntu musengana, hari umuntu waje aho ngaho i Quebec ugomba kugufasha, mukajya musengana. Ati ni umuhanuzi ushobora kureba akamenya n'icyo wambariyeho, ni umuhanuzi ubasha kureba akamenya n'inomero y'irangamuntu yawe cyangwa pasiporo yawe, ni umuhanuzi ubona cyane, afite impano idasanzwe. Ati kandi nabaye pasiteri we, yakunze kuba iwanjye, natukunze kumureba nkamuganiriza, ariko abantu bakambwira ko iyo mpano idaturuka ku Mana, nanjye nkabishidikanya ntireka ntazimye umwuka w'Imana, nuko aza kumpa ntuze ye cano ye akoreraho. Nyirebye ndamubwira nti ntabwo uyu muntu ubuhanuzi afite ari ubuturuka mu ijuru rya gatatu, ni ubuturuka mu ijuru rya kabiri ahatuye abadayimoni. Ati kagira inkuru, ati bituwe ni uvanye hehe? Ndamubwira nti icya mbere cyo
nabanje ndeba umuntu bahagararanye menya ko kuko nsanzwe muzi imana akorera iyo ariyo icya kabiri cyo nagiye mu biganiro bye nsanga yamamaza ubutinganyi ati ibyo bintu se ko bahoze bamubimubwiraho ati nkabihakana tuza gukora neza iperereza dusanga niko bimeze ariko ngo arahanura akamenya n'amazina ya mama wawe akamenya n'amazina ya nde hari uri bugande wigeze kwiherana mu muhungu wari uri bugande aramubwira ati ubwire mukuru wawe ko bimeze gutya na gutya na gutya na gutya na gutya na gutya na gutya arade baragenda aravuga ati na mama wawe ati yaracitse iryinyo ati yarame kandi yapfuye kera ngewe ndi muri secondaire nko mu wa mbere ubwo ni imbere y'intambara ariko yaramumenye yaramukuruye mu buryo bw'umwuka aramwireba aramwitegereza amenya ko yasaga uko yareshyaga yareje ko yari yaracitse n'iryinyo umuhungu aratangara ati mbonye umuhanuzi arahamagara mpuza nawe turaganira ngiye kumva numva ari kumpanura nanjye ibintu ndababwira nti subya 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 ntabwo ubwo buhanuzi mbugenderaho guhera ubwo ngubwo mpita mbuvaho hari mushiki wacu mumbabare nagenda buhoro buhoro hari mushiki wacu witwa Kampire Clarisse yageze kudusobanurira ibijyanye n'amajuru avuga ko kandi koko byanditse muri Bibiliya nuko Bibiliya uko tuyisoma nk'abasoma ibinyamakuru ariko iyo usomye Bibiliya umurikiwe n'umwuka w'Imana ugenda ugira amahishurirwa akomeye uwo mushiki wacu agize ihishurirwa rikomeye asobanukirwa yuko hariho amajuru atatu hari ijuru iringiri rigurukiramo inyoni rikabamo ibicu rikagenderamo indege ryitwa atmosphere hakaba ijuru rya kabiri rituyemo abadayimoni ariryo rya rindi Pawulo yavuze ngo uko tutakira n'abafite imibiri n'amaso ngo dutekere n'abategeka n'imyuka ikomeye ahantu ho mu kirere icyo kirere cya kabiri iyo abadayimoni batuye muri icyo kirere cya kabiri niho dukira nabo niho turwana niho na Bazariyeri cyangwa se hedikota ya Satani iri ni naho azahubuka aje ku isi hakaba n'ijuru rya gatatu rya rindi Pawulo yagezemo iryo juru rya gatatu niryo ririmo Imana niryo ririmo Yesu Kristo niryo ririmo amarayika bera niryo ririmo ibizima bine n'abakuru 24 niryo hedikota y'ubwami bw'Imana navuga se muri niveli ku isi yose no mu ijuru sinzi ibintu ndi kuvuga niba muri kugenda mubishyikira neza abantu benshi rero basenga abadayimoni bakabitera ko ari abamarayika bagira ubuhanuzi bukomeye kandi bufite precision mu rwego rwo hejuru buturuka mu ijuru rya kabiri abo bantu bayobeje isi bayobeje itorero bayobeje abantu bayobeje abakristu abantu benshi baretse kumva ijambo ry'Imana kandi niwo mugambi Satani afite wo kudeturuna abantu akabavana ku ijambo ry'Imana ry'ukuri akabavana ku buhanuzi butavangiye aribwo Bibiliya yera bwanditse muri ku ijambo Imana yivugiye iryo Petero yanditse mu bice bibiri mu Petero wa kabiri mu rwandiko rwe rwa kabiri igice cya mbere umurongo wa 19 avuga ngo nyamara dufite ijambo ryahanuwe rufite ruruta ibyo ibindi byose gukomera ngo kandi muzamugize neza nimuryitaho ngo kuko rimeze nk'itabaza rimuri kacu z'umwijima rigakesha ijoro rikageza igihe inyenyeri y'umuruturutu izabandurira mu mitima yacu iryo jambo ryahanuwe rero ni ryo Satani yahagurukiye ararirwanya mu buryo bwose kugeza igihe arekura n'impano zidasanzwe zikaza ku bantu abantu bakabazi ko bakorana n'Imana kandi bakorana n'imyuka ituruka mu ijuru rya kabiri imyuka b'ubwabo bashobora gukomandinga bashobora Bibiliya itubwira ko abamarayika ari imbaraga cyangwa se ari imyuka yashyiriho gukorera abazaragwa agakiza ariko ntabwo ari twebwe dukomandinga abamarayika nigeze kubaha igishushanyo ndabwira nti burya abaminisitiri barindwa n'abasirikare ariko abaminisitiri ntabwo aribo bakomandinga abasirikare kubabarinda ajya kubona akabona baramubwiye bati bosi turagiye twebwe turagiye baraduhamagaye hari abandi bazaza kukureba akajya kubona akabona baravuga ati baratubwiye ngo nitugufate tukujyane
ntabwo ashobora kuvuga ngo munjyanye mw'abana mwe byaba bigenze bite, oya, kuko si uba commanding. Natwe dufite abamarayika badukorera, baturinda, babana natwe, baturinda ibintu byose, satani intambara satani adukururaho, dufite abamarayika baturinda, ariko ntabwo ari twebwe tuba commanding. Itandukaniro ry'aba bantu rero bakorana n'imyuka y'ahantu ho mu kirere, bo bakomandinga, bo bita ko ari abamarayika babo. Uyu munsi ndi bugende mbaha bimwe mu bimenyetso, mugende mubyitegereza, mumenye isi dusohoyemo iyo ari yo. Mumenye isi dusohoyemo iyo ari yo. Nk'uko nababwiye, umugambi satani afite ni ukudeturuna, ni ugukura abantu ku gukunda ijambo ry'Imana n'ubuhanuzi butavangiye bwo muri Bibiliya, iby'Imana yivugiye ubwayo, bagakunda ubuhanuzi bufite precision, buturuka mu ijuru rya kabiri kandi bubanguka, kuko butagira ikiburwanya. Naho ubuhanuzi bwacu n'ibisubizo byacu biba bifite imbogamizi. Mwibuke Daniyeli ari gusenga, amaze iminsi 21 asenga, ibisubizo bye byafatiwe mu kirere n'ingabo z'abadayimoni zabifashe, harinda kumanuka marayika Mikayire kugira ngo aze kurwana, kugira ngo ibisubizo bibashe gutambuka. Ntabwo ari uko Imana yacu idasubiza, ariko ibisubizo byacu bituruka mu ijuru rya gatatu, ntabwo bituruka mu ijuru rya kabiri. Bishobora kutugeraho bitinze, bishobora kuza bidafite imbaraga nyinshi nk'izo tubona abandi baba bafite, ariko ni ibisubizo bituruka ku Mana yacu. Haleluya. Hari umugabo nshaka kumwumvisha ukuntu avuga, mumenye imbaraga z'aba bantu bakorana n'imyuka y'umwijima. Bamwe bakorana mu buhanuzi, abandi barahishurirwa bakandika ibitabo, abandi babicisha mu makuru, abandi babicisha mu marenga. Nigeze kubabwira ko isi yowe n'ibitabo n'amarenga n'ibimenyetso. Abandi babicisha mu marenga, abandi babicisha muri dessin anime. Hari dessin anime yamamaye n'ubigikora yitwa The Simpsons. Abantu bo simbizi niba muzi The Simpsons, ariko ni dessin anime igitanga bumwe mu buhanuzi bukomeye, ibintu bikagenda bisohora. Nibya COVID intuze iyo dese anime ya The Simpsons yabivuzeho mbere, berekana igikarito kiva mu Bushinwa kiraza kigeze muri Amerika, umuntu agifunguye atangira kwitsemura, nawe wegeranya baritsemura bari gusobanura ko hari indwara izaturuka mu Bushinwa ikaza ikinjira mu buhumekero imeze nk'ibicurane, ariyo COVID. Nta kintu batigeze bahanura, n'ibi bya Trump barabihanuye, aba bitwa The Simpsons. Hari umupasiteri nshaka kubumvisha rero, kandi ni umupasiteri ukomeye. Ntekereza ko abantu benshi baramukunda, baramwumva, benshi baramukunda. Ngiye kumubumvisha, mwumve ukuntu avuga, mumenye ukuntu Satani ari gukora muri ibi bihe bya nyuma. Satani ari gukora ubutitsa kugira ngo adeturu n'abantu abavane ku ijambo ry'ahanuye riruta ibyo bintu byose gukomera, kandi rimuri kacuza umwijima, rigakesha ijoro, rikageza igihe inyenyeri y'umurutu utari Yesu Kristo ugomba kugaruka izabandurira mitima yacu. Ndetse mwumve Eva Castan. Mwabyumvise, ari kuvuga ko Yesu ashobora kugaruka. Nimba atari muri iyi deseni, ni ukuvuga muri iki kinyecumi cy'imyaka, ni ukuvuga kuko twari turi muri yabivuze muri de hashize imyaka ine ubwo yabivuze muri bihumbi hafi bibiri. Nimba atari muri iki kinyacumi cy'uyu mwaka, ni ukuvuga ngo muri bibiri hafi 2020, nimba atari muri bibiri hagati ya 2022 na 2030, ni hagati ya 2030 na 2040 niko yavuze. Yesu ashobora kugaruka, nimba atari 2022 na 2030, ni hagati ya 2030 na 2040 niko Eva Castan yavugaga. Ariko aravuga ati malheureusement, nubwo bwose mubona nkunda kwigisha ijambo ry'Imana nkoresha Bibiliya,
nagira ngo mbaturire ko Bibiliya itakiri referanse yanjye. Bibiliya ntabwo ariyo nk'icyo gitabo nkigenderaho. Ubuhanuzi nsigaye ngenderaho ni ubutangwa n'abari abantu bita The Simpson, ira desi animo yitwa The Simpson. Reka mwongere mu byumve. Malheureusement, je dois l'avouer, mon baromètre, ce n'est pas la Bible, c'est des Simpsons. Nous pouvons dire que ni King ni Satan ne sont pas là. Ils sont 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 ku cy'Uwiteka yavuze akayavana ku buhanuzi bwanditse muri biriya butavangiye akayajyana ku buhanuzi kuri bw'aba bantu baba mondialiste baba sataniste bakorana n'imyuka y'umwijima bari baba bari gutanga imipango bapanze yuko bagiye kugenza isi. Malheureusement, c'est pas la Bible. Mon baromètre, c'est pas la Bible, niko yavuze. Malheureusement, mon baromètre, c'est des Simpsons, niko yavuze. Ni kintu ni kibashaka abantu ntibareke kumva gusoma Bibiliya. Ntabwo ikiri ara mode, ntabwo igisi ntabwo ariyo iki igisobanura ibintu ngo itange accuracy nk'uko yagombye kwifite kuyitanga. Ahubwo Bibiliya ivugira mu migani kandi ibintu byabo birabunze birafunitse. Hari ubundi buhanuzi buri guturuka mu ijuru rya gatatu ahategurirwa imigambi mishya y'abadayimoni ikorerwa ku isi no ku bantu bayo cyangwa se no ku bantu n'abantu batuye mu isi. Ubwo buhanuzi ngo dukwiye gukurikira byaca muri The Simpson, byaca mu bandi bahanuzi abo twita ko ari abahanuzi kandi bakorana n'imyuka ituruka kwa Satani. Hari ikintu raba bahanuzi babahuriyeho, hari ikintu babahanuzi bahuriye bafite ibimenyetso bibaranga. Mu minsi yashize nahoze nganira n'abantu, mumbabare ni kugenda buhoro buhoro. Mu minsi yashize nahoze nganira n'abantu mabwari nugera ahantu ugasanga hatatse urwego ugasanga hatatse bira bimenyetso by'abaframaso, ujye umenya ko umuntu nari ngiye kuvuga studio imwe ntabwo nshaka kwiteza abantu ngo bajye kumpererekanya kuri social media. Nari ngiye kuvuga studio imwe ariko muzarebe nk'ama studio usanga mu rwego ugasanga bimenyetso by'abaframaso. Uwo muntu ntago abasenga Imana yo mu ijuru, nta nubwo abase agira umwuka uturuka ku Mana, abagira umwuka uturuka ku badayimoni, abasenga abamarayika bo muri Kabare. Irwo rwego rwa ruzamutse ni rwa kuko Kabare y'Abayahudi ukuntu iteye ikombi na isezerano rya kera, imwe byo mu isezerano rya kera bitarimo Yesu ariko ikavanamo Yesu ikakombina ibintu byo mu isezerano rya kera na satanisime n'imihango y'umwijima. Noneho urwo rwego aba yamanitse muntu uze haba mu rusengero, haba muri studio, haba handi hantu akorera ibiganiro, ni urwego rwa rwerekana ko hari abamarika bagomba kumanuka n'abandi batereraho nka rwa rwego Yakobo yarose. Icyo ni ikimenyetso cya mbere. Ikimenyetso cya kabiri kidakuka, umuhanuzi wese uzabona ahanura yaba yiteye, yaba yambaye, yaba yegamiye igitambaro cy'Abayahudi kitwa Tariti. Reka mbereka amafoto muraza gutangara. Hari umuhanuzi abantu bakunze kugenda bahererekanya kuko ngo arahanura ibintu bigasohora. Nabibwiye kera cyane abantu, uyu muhanuzi nubwo ahanura ibintu bigasohora nari ntaranamubona yambaye Tarite, numvise umuntu yahanuriye ndavuga nti oya, ntabwo uyu muntu aturuka ku Mana, ntabwo uyu muntu aturuka ku Mana. Uyu muhanuzi ndumva mumuzi, yitwa Ian Drove. Iki gitambaro yambaye cyitwa Tarite. Iki ni ikimenyetso kidakuka cyerekana ko uyu muntu akorana na Kabare y'Abayahudi. N'imyuka imuhishurira ibyo avuga ituruka mu ijuru rya kabiri, ntabwo ituruka mu ijuru rya gatatu. Kuko Kabare y'Abayahudi igira abadayimoni, yita ko ari amarayika 72, ibita ko ari abanyambaraga, isenga ikagenda ibahamagara bitewe n'ibintu iyo Kabare bashaka ko ibahishurira. Abantu benshi baba muri Kabare y'Abayahudi, abamarayika barabazi, bagenda babahamagara, bambara rero iyi Tarite. Urayibonye, ni igitambaro kimeze kirimo uturongo tumanuka kiboshye ukuntu
ni igitambaro cy'atarite y'Abayahudi. Undi muntu utangaje, uyu mugabo muramuzi, ni wa wundi uherutse guhanura imbere y'amezi atatu ibyo kuraswa kwa Trump, kandi agapresiza akerekana yuko iji intuze isasu rizamuca mu gutwi, ku gutwi ikagushwanyura, agapresiza akageza hose. Uyu iyo atanze ikiganiro, iyo atanze ubuhanuzi, ikiganiro gike gishobora kuregwa n'abantu bagera muri 200,000 cyangwa 300,000 kugeza kuri 500,000, kikajyaho komantere zigera mu 500,000 binarenga. Ngiki rero icyo Satani ashaka. Inyuma y'uyu mugabo urabona afite iki? Itegereze neza, yicaye kuri sofa nk'izi ziri hano, ariko yahateye tarite inyuma, yateye tarite cya gitambaro cy'abatarite. Hari abantu batakitera cyangwa se ngo bacyambare mu mutwe, ko hari n'abacyambara mu mutwe bakagishyira ahantu, bakagitaka ahantu bagiye gukorera ubwo buhanuzi, kugira ngo barange ko ari abakabariste. Birasobanura iki? Ntabwo mbabwira ngo mureke kubumva, mujye mubumva, ubumve, ariko ntihakagire ikintu kikuvanamo inyota yo kumva ijambo ry'Imana no kurisoma no kurisobanukirwa, kuko abantu bafite ubuyobe, bafite amayeri akomeye yo gutwara abantu bakazabakubitamo ikintu kikabayobya, kikabayobya akazabahanurira ibintu, mugabo ngo ahanuye ibi ngibi birasohora, ahanura ibi ngibi birasohora, abantu hanura ibi ngibi birasohora, kandi uko agenda bahanura niko agenda akurura, akurura, bakurura, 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 abavana ku Mana nyamana aberekeza kuri Satani. Kandi mbereka kandi kantu, wenda naha ngaha haragaragara rwose iyo tarite ngiyiri inyuma ye. N'umuntu nabonye mu Rwanda utangiye kujya ataka ibintu inyuma ye, sinivuga mvuga izina. Bantu, mwananiwe gushaka imbaraga z'Imana ngo zibazeho, mugire guhishurwa guturuka mu ijuru rya gatatu, mukajya gushaka imbaraga zituruka mu ijuru rya kabiri, muzahwana nazo, muzahwana nazo. Kimbabaza n'abantu muyobye, dore yatarite ngiye. Abayahudi bashobora kuyambara mu mutwe, bashobora kuyitera, iyo bari gusenga baraba yambaye, ni ibitambaro bikomeye baturiraho imyuka y'abadayimoni, bakayitongera bakagenda babitanga, barabigurisha, bakabigurisha n'abantu bemeye kujya muri intuze, muri ordre yabo cyangwa se muri societe secrete yabo ya kabare. Kandi kabare irakomeye cyane, kabare irakomeye cyane. Ndi kugenda mbasobanurira ngira ngo mugende mureba ibintu biri kuba. Muzabona ahantu, nongere mbisubiremo, muzabona umuntu mbere yuko atangira umurimo cyangwa se ahari gukorera, usanga yaratatse byaba ari bitereko by'amatabazi byo nigeze kubivugaho, ataka urwego ruzamukaho ngo abamarayika n'abarumanukaho, abamarayika bamanuka n'abazamuka, ariko ari abadayimoni, atake bimenyetso by'abaframaso byinshi. Muzabona abantu mbere yuko ajya kwigisha cyangwa se ajya guhanura yitere kino gitambaro cy'abayahukiye cy'akabara y'Abayahudi, muzabona aba bantu bafite imbaraga zidasanzwe, bafite precision idasanzwe, ariko hari ikindi kintu gikomeye mwa mutazi. Nubwo bagaragara bafite ishusho yo kwera, kandi Bibiliya ivuga ngo bahakana imbaraga zako mu buryo bwa rwihishwa, ntago imbaraga bazikura muri izi tarite baba bafite, ziriya tarite n'ibibaranga ni mu bizira baba bemerewe gukora, ibizira bikomeye baba bemerewe gukora. Naririmbye ngo namaramaje kugukorera icyitwa urumamo, gukunda Uwiteka, gukunda Yesu urumamo, ukindinde, ninanyerera ufate ukuboko. Nabiririmbye nzi neza rwose ko ndi umuntu ushobora kunyerera, ushobora kurakara, ushobora no gukora ibindi byaha, ariko Dawidi yaravuze ngo mu byaha ni mama yambyariye, ngo kandi byabereye kugira ngo ugaragare kukiranuka n'uvuga, kandi ugaragare ko uneye n'uca urubanza. Aba ntago bakora ibyaha, rero bakora icyo bita ibizira, icyo bita ibizira. Umwe muri abangaba nababwiye yarezwe n'umuhanuzi mugenzi we ko bajyanye gusenga,
nkaho bagiye mu butayu, nkaho basenze agashaka kumufata ku ngufu, kandi umwe ari umugabo n'undi ari umugabo kugira ngo amutinge. Nagiye mbabwira ko gutingana ntabwo ari umunezero baba bashakamo. Gutingana ni kirite, ni uburyo bwo gusenga Satani, kandi akamusutiramo, akamuvanamo imbaraga ze yari afite akazitwara. Uwo muntu agiye gukoresha ibyo bintu akamuvanamo imbaraga ze yari afite akazitwara. Ni ibi bizira baba bakora, ni ibi bizira cyangwa bagakora ibirenzeho. Ntabwo twirirwa mbyinjiramo cyane, bakora ibintu byinshi birengeje, kandi imbere yanyu bagahabwa bakagaragara nk'abantu bafite ishusho yo kwera, cyane ko bafite impano ikomeye idasanzwe yo guhanura ibintu bikaba avec beaucoup de précision. Kugira ngo mbabwire rero ngo tugeze mu bihe bikomeye, mwongere mugire inyota y'ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze ngo umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi. Hari umwe twaganiriye arambwira ati aba bantu iyo musenganye bahanura gutya, ikintu cya mbere baguhuza ni ukongera gusenga wenyine. Kuko bawumva nusenga wenyine isengesho ritari buze kurenga igisenge. Mbere yuko usenga ugomba kubahamagara mugasengana, kandi bakagomba kuguhanurira ibigenda kukubaho. Bakagomba kuguhanurira ibyenda kukuba. Abantu bafite iyo myuka ituruka mu ijuru rya kabiri itangwa n'abadayimoni bo bita abamarayika, bakunda kugira izo mpano zikomeye zo kwerekwa kudasanzwe no guhanura kudasanzwe, ariko mu rwihishwa kugira ngo basenge Satani abahe izo mbaraga, bagakora ibizira bikomeye cyane. Niyo mpamvu rero ndi kubabwira ngo kugira ngo iki kiganiro kitaza kurangira kuba kirekire, mutangire muba amaso, mwige kwivomera amazi azaba ahagije mu gihe cyo kugotwa. Mwige kwivomera amazi azaba ahagije mu gihe cyo kugotwa. Mwirinde kuvomesha abandi kuko ntabwo muzi isoko bavoma iyo ari yo. Mwirinde kuvomesha abandi, mwirinde gusaba abandi amazi bavomye, ntabwo muzi isoko bavomaho iyo ari yo. Yesu niwe soko nziza, haleluya, niwe tugomba kuvomaho, haleluya. Mwirinde kuvomesha abandi, mwige kwivomera amazi azabagiye mu gihe. Tugeze mu bihe bikomeye, amayorane n'umugome aracyakora, ariko ntaravanwa, ntabwo aravanwaho, ntabwo aragaragazwa ngo ahishurwe. Uyabuza guhishurwa ataravanwaho, ariko noneho agiye gukora kumugaragara, agiye gukora kumugaragara. Abantu batari bari connecte ku Mana yo mu ijuru, bari connecte kuri abo hanuza, n'abo hanuza akaba ari connecte mu ijuru rya gatatu, mugiye guhura n'ibibazo bikomeye cyane, kuko ntimuzamenya n'igihe impanda yavugiye, kubera ko ubwenge bwanyu, ubugingo bwanyu ntabwo bwabikijwe ku Mana ishobora byose, ahubwo mwabikije kwa Satani. Nongere mbabwire ngo tugeze mu bihe bikomeye bikomeye cyane. Iyo mvuga gutya abantu bagira ngo ni gukabya, ariko nawe byibaze kujya kubona ukabona umuntu urabizi ko akora ibizira bidasanzwe, wenda waranamwifatiye, wenda yashatse no kubigukoraho, ariko ukabona afite impano idasanzwe ishobora kukurondora, ikamenya n'icyo wariye ukanakiruka. Urumva, tugeze mu bihe bikomeye cyane. Niyo mpamvu Satani nyine agomba gukora ubutitsa, agakoresha baba aba ngaba baca mu ma dessin animé, baba baca mu baba abisohora mu bitabo, baba abisohora mu binyamakuru, baba bigerageje abisohora mu muhanuzi, bigacaca mu muhanuzi, abantu bakarangara bakareka ijambo ryahanuwe rifite imbaraga, ijambo ryahinduwe ruta ibyo byose gukomera, kandi rimeze nk'itabaza rimuri kacu z'umwijima rigakesha ijoro rikageza igihe nyine y'umututu izabandura mu mitima yacu. Iryo jambo rero nutarigira ngo rikubemo rigwiriye, ntabwo hari umuririmbyi witwa René Leblanc yaravuze ngo ukuyeho ukwezi n'inyenyeri n'ibindi bimurika nijoro, ijambo ryawe ryonyine rya mbere urumuri. Muri iki gicuku cy'ijoro turi gusatira, umuntu adafite ijambo akaba afite ubuhanuzi bw'aba bantu. Hari umwe rero duherutse guhura
turaganira ngira ati mfite karine yuzuye n'imbara yarambwirira amakarine y'ubuhanuzi abantu bagiye bamuhanurira abantu benshi bananiwe kujya ku gusoma ijambo ry'Imana ngo bagire ihishurirwa ryabo ku giti cyabo bajya gushaka abahanuzi bataza aho bakura ubwo buhanuzi barahanura kandi bashobora kuhanura ibintu bikaba ariko se ibyo bintu bibaye biturutse mu ijuru rya kabiri utekereza ko Satani atazabikwishyuza reka tugarukirize aho ngaho Mana turagushimye turacyari ku murimo wawe turawukora uko imbaraga zacu zingana niko tukora ariko tugeze mu buhenebere bukomeye bwo mu isi y'imperuka hari igihe tuvuga tukumva ntabwo turi gusobanura ibintu neza nkuko byagombye gusobanukirwa abantu bagombye kubisobanukirwa turaguhamagaye ngo umurika ahatabona niko umurimo byavuze ngo umurika ahatabona aho umwijima uri urahamurika isi icuza umwijima ibyo tubona byose biri gushashagirana ntabwo ari zahabu ibyo tubona byose bisa n'ibyera ntabwo bituruka kuri wowe hari bituruka mu ijuru rya kabiri hatuye abadayimoni turagusabye ngo uduhe amaso umutima ukangutse uzinutswe ibyaha kandi ukunze ijambo ryawe kugira ngo ribe ari ryo ritumurikira rimurika ahacuze umwijima kugeza igihe uzabandurira mu mitima yacu ngaho abana natwe umugisha watuwe cyane tubisenga mu izina rya Yesu Kristo amen.